so yagiye kubiririmba je nagiye kuririmba ibyo kuririmba gutyo nyine nagiye kuririmba ibyo ukunda umuntu yego we ajya kuririmba ibyo bitari ibintu byahawe umwanya bitari ibintu bifite igisobanuro gikomeye cyane ntago ushobora kutanyumvishe neza bivugwa ko wowe wakunze cyangwa se wafashe igihe cyo gukunda Dorimbogo kugira ngo we wamamare no nagaruko byari bibeze kugira ngo All right ni hashimwe rugira ukidutije ubuzima nizere ko mumeze neza cyane niba utameze neza cyane bihangane kandi ukomere mwisi niko bimera uyu munsi birakunda ejo bikanga umunyarwanda ati bucya bucyana yandi of course ntangiye mbifuriza amahoro n'urukundo ndetse mbashimira ko mudukurikira mudahwema kutwereka urukundo ni mwebwe mudutera imbaraga kandi n'ukuri imana igiba imigisha myinshi itagabanyije nge ndi tushime Clever kuri kamera zacu za Isiri 250 cyangwa se Dr. M official turi kumwe na mwenyewe nyiri Dr. M ariko nange turi kumwe Clever tugiye kuganira uyu munsi hari amakuru menshi yamuvuzweho aza kutubwira hari ibigenda bivugwa bitandukanye ku buzima bwe bukanamwinjirira mu buzima bwe bwite butandukanye n'ubuzima bwa showbiz cyangwa se bw'imyidagaduro muri rusange ariko reka tubanze tumwakire ubundi tuganire Dr. Yes. Meze ute uraza kwiyegereza mikoro mana. Ndashima Imana. Aba yego. Yeah, ndashima Imana byatari Imana yakoze byinshi. Yego. Umuremyi kabisa. Yeah, muhaye salute kabisa. Yakoze byinshi cyane ku buzima bwacu. Ni ukuvuga ngo muri iyi minsi uratuje mbanza hari abantu baraguhabuye bro no nagaruka mu mabura abantu baraguhabuye mu mabura ahubwo ni ya mituzo yanjye nyine ngiye mpura niturije yego ngira ngo baravuze bavuga amagambo menshi atari meza nanjye buriya reka buriya nanjye ndi nka yago bro barambabaje man barambabaje yego ariko sinaza kugira ute ntago naza ngo nanjye wenda nkore nk'ibyo yago yakoze kereka nanjye namaje nabanje gusohoka igihugu nimwo nabikora nibwo nanjye nakishyura abambabaje ariko mugiye ntago yabura nka ya Bosco Empire ntago yabura n'abandi yego uvuze kuri Bosco Empire numva niwe tugomba guheraho mu minsi ishize we na wo bita Laira bagize gutya bavuga uburyo uri uranyihanganira kandi nakwihanganisha nakoresha amagambo ushaka gukoresha uranyihanganira kandi nakwihanganisha wenda kubwo kubura wahoze ari sheri wawe cyangwa se ari umukunzi wawe bavuze ko ku munsi wo kujya kumushyingura wararanye n'abakobwa ngira ngo ibyo bintu nawe ntago ari ubwa mbere ubyumvishe warabyumvishe Bosco abivugaho cyane Raila abivugaho cyane na kamarade nawe abivugaho cyane ukuri guhari muri ibyo ngibyo ni ukuhe nta kuri guhari kuko ngiye ngaragara nk'isahani kuri bo yego gute ngaragara nk'isahani kuri bo ni ukuvuga ngo abo bantu yego bo iyo bari kundeba baravuga ati iriya ni isahani yuzuye ibiryo tugomba rero kubirya byanze bikunze bagomba kunkuratingaho content zijyanye n'ibyo bashaka kugira ngo babone uko binjiza yego kandi ngiye content bagomba kunkuratingaho ntabwo igomba kuziri positive yijiri negative nibwirebwa cyane yego so niyo mpamvu ba kamarade ni watangije iyo story atangira avuga ngo Dr. M igihe yari yangwa agiye gushyingura nyakwigendera yego yaryamanye n'abakobwa babiri yego abandi bavuga bane Laira waza avuga bane yego n'abandi na Pastor Claude waza avuga yewe n'inyuma hanze numvishe bamwe bavuga batandatu hari n'abandi babivuga ngo batandatu nyine nibyo ndi kukubwira njyewe mba ngaragara nk'isahani kuri bo niyo mpamvu baba bagomba kugira ute gukora iyo bwabaga kugira ngo ya sahani ize kuba yuzuye ibiryo bashaka ko kuba barya yego yes niyo mpamvu nta yindi mpamvu so umuntu nk'uriya rero ngo ni Bosco Empire
nabandi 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 nkawe ya kuri njewe ngiye mbafata nyine nk'abantu ya ntago navuga ngo nabanzi kuko naye ntarasoka igihugu ako nsotsi igihugu nabarasa yego nako naka ni bo ni rokete ni one shot yego yego aba bakurikira cyane ba one shot bro kunda kuvuga ko ari cyo ushobora kupfana Bosco Empire kuko ni nawe ukugarukaho cyane nacyo nuko ndi sahani kuri we ni nkuko intare yibonye imparage bishaka kwitapfuna umva igihe cyose yibonye bivuga ati rekanye irye yego so ngiye kuri we rero ndi nki ndi sahani kuri we yego igihe cyose raba yumva yamvuga nabi kugira ngo yinjiz yego hari nabavuga ko wamaze igihe kinini ubeshya nyakwigendera kumukunda nyamara utaramukundaga bamwe bakagira bati washakaga kwamamara byaranaguhiriye rekeraho kuvuga kumukunda ngire ngo ibyo byo byumva nabyo ese indirimbe byiri twakoranye mwarazumvishe nge nabashe kumva kamaze mbatemu umvishiye ariyo mbanza iyi mwakoreye abantu ameze nka nyandungu nyine ahantu mu ishyamba uri kuvuga coconut yego you my beautiful yo you my light for life yo coconut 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 yo coconut Iyo kokona baby wanje yitwera nzamujyana hera hera eh sinzamureka she knows me I love her ndamukunda bitangaje sinzamureka habe na gato you the one I want nzakujyana turirimbe hale hale hallelujah Halle, hallelujah, halle, hallelujah, halle, hallelujah. Man, unesunumva amagambo arimo. Yego, ushobora. Wewe nyirubwite yiririmbira ngo mugabo wanje we ndagukunda we ah uri kokona. So yagiye kubiririmba nge nagiye kuririmba ibyo kuririmba gutyo nyine nagiye kuririmba ibyo ukunda umuntu yego we ajya kuririmba ibyo bitari ibintu byahawe umwanya bitari ibintu bifite igisobanuro gikomeye cyane ntago ushobora kubutanyumvishe neza bivugwa ko wowe wakunze cyangwa se wafashe igihe cyo gukunda Dore Imbogo kugira ngo we wamamare no nagaruko byari bibeze kugira ngo hamagara se nyine bakumva ngo ntago ari wajya nari wasubira yo ngigikorwa tukibone wagiye yo ngo ntiwari wajye nyine ukumva barakublaminga cyane nzabibereka mu kwa 10 ejo bundi hanyuma batuze baceceke nzabibereka nari yego kuko nge nago nkorera abantu nkorera Imana yego kandi nkituri neza nagiriwe nge nuko nguko mbayeho yego nakomeje nca ku ruhande ngo numve kubyivuga uko bivugaho ariko biranze binyanze munda ndabikubaza hari amakuru ari kuvuga yuko ufite ubukwe mu minsi iri imbere yewe hari naho ubyemeza reka se hafi yego nyuma ya kamera ngo yuri kumwe n'abashuti bawe ugira gutyo ukabyemeza wagera kuri kamera ukiyambika urw'ikirura ako muri ibyo bintu n'urwo cyari urw'inama ya n'urw'ikirura yego cyari urw'ihene n'urw'ikirura muri ibyo bintu ubusanzwe uri umuntu mwiza you are a gangster as I know urukumva ariko iyo bigeze kuri icyo uhita icyo uhita dukora icyo bita kutucanganya kandi ubwo waruzi ko ntari bikubaza narahiriye igihugu cy'u Rwanda ko ngomba kuzashaka umugore nyuma y'umwaka ngomba kuzasezerana nyuma y'umwaka yego so nyuma y'umwaka rero ivuze ko ubu ngubu nta ibyo biri kuvugwa ni rumors
Bosco Empire, Bosco Empire, Nuvuga ngo nyuma y'umwaka ubukwe burahari. Mu magambo make ubukwe burahari. Burahari. Urakoze kwicanga. Ko ari watubwiye kutari mu rukundo. Ehe. Ubukwe burahari. Nyuma y'umwaka. Ndabyemeye. Nicyo nabwiye abanyarwanda. Umwaka n'amezi 12. Yego urakoze cyane. Yego ni ibyumweru 52. Yego. Tuzari. Nuvuga ngo rero kandi dutangira ikiganiro wambwiye kutari mu rukundo. Nako ndabona umukunzi. Kereka niba ugiye kuma pass. Umuntu apanga ari umukobwa nzugukunda. Haveze. Umukobwa nzugukunda. Haveze. Arahari kabisa. Ndese sinzi niba ari arahari. Ntabwo ndabibona. Arahari kabisa ubwo yansabye ko yasabye umushuti wanjye ko azabahuza. Yego. Ni ukuvuga ngo wenda tugana ku musozo ukuri guhari mu by'ubukwe ni ukuye. Ukuri guhari nuko nta bukwe buhari, ubukwe buzaba muri 2025 mu kwa 12 ku mukobwa nzaba nabonye icyo gihe uzaba yipanza akazi kandi akaba nkunda biteye ubwoba. Ufite ubukwe mu kwezi kwa 12 2025? Ufite ubukwe 2025? Umukobwa witwa nde? 2025. Yego. Nuwo nzahabwamo pass cyangwa se namwirambagiriza. Twitege mu kwe bwawe 2025 mu kwa 12. Twitege iki kidasanzwe ku bijyanye na Vava, hari ukumukorera igitaramo cyo kumwibuka, hari ukumukorera. Yego, twitege iki kiyare kuri Vava. Ye, yasize muri studio ya gospel. Izasohoka mu minsi iza. Ikindi tuzajya gusura abana be. Yego. Tubaheshe umugisha, Imana ibarinde, ibahe umugisha, ibabesheho kandi bazakure, bazabe ibikomerezwa mu isi nk'uko Vava nawe yari igikomerezwa. Yego. Kandi nzi neza ko Imana izabe dufashamo nk'uko umunyamerika asenga avuga ati ibyo nkora byose Data ubimfashemo. Yego. Ya, niko Perezida arahira wa Amerika. Dr. Kangushimire. Urakoze cyane boss wanjye. Yego, nshimire wowe twatangiranye iki kiganiro tukakigerana no ku musozo. Nshimire wowe udahwema gukora subscribe, share na comment kuri E3250 cyangwa se na Dr. M Official TV. Yego. Tuzabane mu bindi biganiro. Nge na Ritushime Clever. Shalom, shalom. Hasta vista. As soon as possible we shall meet. Turabakunda cyane. Ciao, ciao. Bati sarabahamagara se nyine bakumva ngo ntago ari wajya nari wasubira yo ngo igikorwa tukibone wagiyeyo ngo ntiwari wajye nyine ukumva barakublaminga cyane. Nzabibereka mu kwa 10 ejo bundi hanyuma batuze baceceke. Nzabibereka nari. Yego. Kuko nge ntago nkorera abantu, nkorera Imana. Yego. Kandi nkituri neza nagiriwe. Nje nuko nguko mbayo. Yego, nakomeje nca ku ruhande, nca ku ruhande ngo numve kubyivuga uko bivugaho ariko biranze binyanze mu nda. Ndabikubaza, hari amakuru ari kuvuga yuko ufite ubukwe mu minsi iri imbere. Yewe, hari naho ubyemeza. Ndeka se, hafi se. Yego, inyuma ya kamera ngo yuri kumwe n'abashuti bawe ugira gutyo ukabyemeza. Wagera kuri kamera ukiyambika uruhu rw'ikirura ako muri ibyo bintu cyane rw'inama n'urw'ikirura. Yego, cyane rw'ihene n'urw'ikirura muri ibyo bintu busanzwe uri umuntu mwiza. You are a gangster as I know. Urukumva ariko iyo bigeze kuri icyo uhita icyo uhita dukora icyo bita kutucanganya. Kandi ubwo waruzi ko ntari bikubaza narahiriye igihugu cy'u Rwanda ko ngomba kuzashaka umugore nyuma y'umwaka, ngomba kuzasezerana nyuma y'umwaka. Yego. So nyuma y'umwaka rero ivuze ko ubu ngubu nta ibyo biri kuvugwa ni rumors.
Ni benshi bari kubivuga ariko ntabihari. Naba doctor naba Bosco Empire Bosco Empire yanagara bivuga ntagarumviye umuntu ngo yumve kitwika ngo itavuga ati yasahanira byo. Ufite ubukwe ariko ntubitubeje rwa ubukwe ni ikintu gikomeye. Ni ikintu gikomeye ni ikintu cyo mu muco nyarwanda gikomeye kabisa no muco nyarwanda. Ubukwe ni nyuma y'umwaka umwe rwose rwose bazabubona ubukwe burenze bwa The Ben. Yego. Yeah. Nuvuga ngo nyuma y'umwaka ubukwe burahari. Mu magambo make ubukwe burahari. Burahari. Urakoze kwicanga. Ko ari watubwiye kutari mu rukundo. Ehe. Ubukwe burahari. Nyuma y'umwaka. Ndabyemeye. Nicyo nabwiye abanyarwanda. Umwaka n'amezi 12. Yo urakoze cyane. Yego ni byumweru 52. Yego. Tuzare. Nuvuga ngo rero kandi dutangira ikiganiro wambwiye kutari mu rukundo. Nago ndabona umukunzi. Cyekare mugiye kuma pass. Umuntu apanga ubu eh ari umukobwa nzugukura. Havese. Umukobwa nzugukura. Havese. Arahari kabisa. Ndese sinzi niba ari wari. Ntago ndabibona. Arahari kabisa bwo yansabye ko yasabye umushuti wanjye ko azabahuza. Yego. Nukuvuga ngo wenda tugana ku musozo ukuri guhari mu by'ubukwe ni ukuye. Ukuri guhari nuko nta bukwe buhari ubukwe buzaba muri 2025 mu kwa 12 ku mukobwa nzaba nabonye icyo gihe uzaba yipanza akazi kandi akaba nkunda biteye ubwoba. Ufite ubukwe mu kwezi kwa 12 2025 ufite ubukwe 2025 n'umukobwa witwa nde 2025 yego nuwo nzahabwamo pass cyangwa se nkamwirambagiriza twitege mu kwe bwawe 2025 mu kwa 12 twitege iki kidasanzwe kubijyanye na Vava hari kumukorera igitaramo cyo kumwibuka hari kumukorera yego twitege iki kiyare kuri Vava ye yasize muri studio ya gospel izasohoka mu minsi iza ikindi tuzajya gusura abana be yego tubahesha umugisha Imana ibarinde ibaho umugisha ibabesheho kandi bazakure bazabe ibikomerezwa mu isi nkuko Vava nawe yari igikomerezwa yego kandi nzi neza ko Imana izabe dufashamo nkuko umunyamerika senga avuga ati ibyo nkora byose data ubimfashemo yego ya niko president arahira wa America Dr. Kangushimire urakoze cyane boss wanjye yego nshimire wewe twatangiranye iki kiganiro tukakigerana no ku musozo nshimire wewe udahwema gukora subscribe share na comment kuri E3250 cyangwa se na Dr. M Official TV yego tuzabane mu bindi biganiro nge na Ritushime Clever shalom shalom astra vista as soon as possible we shall meet turabakunda cyane ciao ciao.